Ibihe byiza bakurikiye BTN TV uyu ni umwanya tubagezaho amakuru amakuru twabateguriye agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu nama yiga ku mihindagurikire y'ibihe iri kubera I Nairobi muri Kenya Perezida Paul Kagame yagaragaje ko kwitana ba mwana bitazakemura ikibazo cy'imihindagurikire y'ibihe naho umugabo witwa Denis Kazungu yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akekwaho kwica abataramenyekana umubare akabashyingura mu nzu yakodeshaga naho hanze y'u Rwanda muri Sudani imirwano irakomeje ikaba yaraguyemo abantu basaga 20 mu minsi ine ishize ahanini akaba ari abasivile ikaze makuru mu buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa banegeye mfatanyije na Joseph Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma Perezida Paul Kagame yagaragaje ko nubwo Afurika ikomeje kugerwaho n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe kandi ariyo igira uruhare ruto mu gukemura mu kurekura imyuka ihumanya ikirere igisubizo kirambye cy'iki kibazo kikaba kitazava mu gukomeza kwitana ba mwana hagati y'ibi bihugu inkuru irambuye na Kevin Christian Perezida Kagame yagarutse kuri uyu wa kabiri tariki ya 5 Nzeri 2023 ubwo yari Nairobi mu nama yiga ku mihindagurikire y'ibihe iyi nama yiga ku buryo bwo kwifashisha ingufu zitangije ibidukishije mu gushaka ibisubizo by'ibibazo byugarije Afurika n'isi muri rusange yateguwe na guverinoma ya Kenya ku bufatanye n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe mu ijambo rye Perezida Kagame yagejeje kubitabira iyi nama yagaragaje ko ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe zidasiba kwigaragaza ko nubwo Afurika igerwaho cyane n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe mu gihe igira uruhare ruto mu guhumanya ikirere igisubizo kitari mu gukomeza kwitana ba mwana with the African Union every year the world is reminded of the real and growing threat Buri mwaka abatuye isi bibutswa ingaruka z'ikibazo cy'imihindagurikire y'ibihe ubushakashatsi buheruka bwatweretse ibintu bitandukanye birimo no kubanyakanga ariko kwezi kwabayeho kwagaragayemo ibipimo by'ubushyuhe biri hejuru mu mateka ya muntu Afurika ikomeje kwirengera ingaruka zizamuka ry'ibipimo by'ubushyuhe kandi ari igira uruhare ruto mu kohereza mu isanzure imyuka ihumanya ikirere ntabwo dushobora gukomeza kubivuga gusa tudakora ibikenewe mu gukemura iki kibazo ibi ni akarengane ari kurebye mu gihe kirekire guhora twitana ba mwana ntabwo ari igisubizo to fix the problem. This is unfair, but in the long run, playing the blame game is not the answer. Isesengura ryerekana ko ibihugu bya Afurika byohereza mu kirere imyuka ingana na 4% by'iyoherezwa n'isi yose muri rusange nyamara uyu mugabane ni uhura n'ingaruka zo ku rwego rwo hejuru ziterwa n'ihindagurika ry'ikirere mu bihugu biza ku isonga mu guhumanya ikirere harimo Ubushinwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Uburusiya n'ibindi bibarizwamo umubare munini w'inganda n'ibinyabiziga bikaba biteganijwe ko hatagize igikorwa imyuka yangiza ikirere iziyongeraho 126% kugeza muri 2030 aho u Rwanda rukeneye nibura miliyari 11 yo gukoresha mu gukumira ibyangiza ikirere ndetse no gusana ibyamaze kwangizwa n'ingaruka zituruka ku kwangirika kwacyo Perezida Kagame yagaragaje ko igisubizo kirambye kiri mu kuba Afurika yagira uruhare rukomeye mu bushakashatsi n'ibisubizo bivugutirwa iki kibazo A more pragmatic approach is for Africa to be a key player in the research Uburyo bwarushaho gukemura ikibazo nuko Afurika yagira uruhare mu bushakashatsi bugamije gushaka ibisubizo by'isi ku bibazo by'imihindagurikire y'ibihe Afurika ishyize hamwe kandi bikwiriye gukomeza kumera gutyo kuri iki kibazo gahunda yacu ni ukuba ahantu hakurura ibikorwa byo gutera inkunga n'ishoramari mu bijyanye n'imishinga itangiza ibidukikije Iyi nama ibaye nyuma y'igihe Perezida wa Kenya asaba ko ibihugu bikize bigira uruhare mu gukuraho ingaruka ziterwa n'imihindagurikire y'ibihe kuko biri mu byangiza ikirere muri Gashyantare yabwiye Al Jazeera ko hakenewe ko abagejeje isi ku bibazo by'imihindagurikire y'ibihe irimo uyu munsi abo bohereza imyuka yangiza ikirere bagomba kubiryoza Perezida wa Komisiyo y'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe Moussa Faki Mahamat yavuze ko hakenewe ubufatanye bw'inzego zitandukanye kugeza no kubikorera kugira ngo iki kibazo kibe cyashakirwa umuti ni mu gihe Antonio Guterres
Tedrosi umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye ku isi nawe yavuze ko hakenewe ubufatanye bw'ibihugu bikize ndetse na Afrika kuko usanga abohereza imyuka mu kirere atari bo bakunze kugirwaho ingaruka bityo bakwiriye kubaho ubufatanye mu gushakira hamwe imuti w'iki kibazo. Raporo ya Loni umwaka w'2022 igaragaza ko Afrika ihomba hagati ya miliyari 7 z'amadolari na 15 ku mwaka kubera imihindagurikire y'ibihe. Mu guhangana n'iki kibazo ibihugu bya Afrika bikeneye gukusanya nibura miliyari 124 z'amadolari ku mwaka, ariko kugeza ubu bikaba bimaze kubona miliyari 28 z'amadolari ya Amerika. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV i Kigali. Ikibazo cyo kuba mwicura burindi abaturage batuye mu kagari ka Cyabajwa mu mudugudu wa Businduho mu murenge wa Kabarondo bakomeje kugaragaza nyuma yuko batuye hafi ya centre y'ubucuruzi ya Kabarondo, bakibaza impamvu iki kibazo kidakemurwa kandi bamaze imyaka isaga 5 babwirwa ko bagiye gukemurirwa iki kibazo bagahabwa umuriro w'amashanyarazi nk'abantu batuye mu gishushanyo mbonera cy'umujyi, dore ko n'imfashanyo batanze z'imirasire batayihawe kuko basezeranyijwe umuriro w'amashanyarazi afatiye ku muyoboro rusange bakaba barategereje bagaheba aho bamaze imyaka isaga 5 basezeranyijwe guhabwa umuriro ariko ntibakorerwe aho bahera basaba ubuvugizi. Twageze rero ku muriro twiteranyije amafaranga buri muntu 15 hano mu mudugudu kugira dukunde tubone n'umuriro. Amafaranga abikwa na mudugudu n'abaturage twari twashyizeho bayandika muri registry. Amafaranga mara imyaka 2 nta kintu akora abitse, tujya no kubisaba ku karere. Ku karere barangije batubwiye yuko amafaranga bagomba kuyadusubiza ngo bakiri mu ngengo y'imari ngo muriro ugiye kuza. Amapoto baraza bayatura hano haruguru Kabarondo ngo nayazaze naha kubwanzaba ngamba, ayo mapoto ntituza ahantu yarengeye. Barangije bazana imyirasire bayitangira urwago. Igishushanyo mbonera cyaramanutse muri Businduho kigera hariya Kiyonza, bavuga ko ibusinda ari umuriro bazaduha. Uwo muriro twarawutegereje twarawubuze, ubwo turi muri ibyo ngibyo ni mu gihirahiro guheze mudukore ubuvugizi. Urugero nk'umuntu wegereye umujyi, urugero nk'izo telefoni se muzicagingahe? Ni ukujya mu mujyi akora utajya gutagira ku mafaranga cyangwa ku myirasire. Hano nkanjye siragura radiyo. Ni ukuvuga ngo ni uku tubayeho, mbese tumeze nk'inyeshyamba, nta buvugizi ntaki, ni mu kizima twiberamo. Fone yazimye ntiwampamagara ngo uzambone. Ubwo ni ugutegereza bwacya nkajya Kabarondo gucagingayo. Uyu muriro wagarukiye hano haruguru aho dutuye twagiye twikururiza, nabwo ni muke ntuhagurutsa televiziyo na radiyo ntivuga. Kutubangamiye cyane nk'ubu ngubu nk'aho turi hano umuntu aguze imashini nshya dufite umuriro ufite imbaraga abaturage bajya bashesha tukarya ubugari. Ubu kujya gushesha ni ukuzamuka tukajya rugurira iya Kabarondo. Urumva ko tubangamiwe cyane rwose. Dukorera ubuvugizi. Padiri yaraduhaye umuhanda, yatwemere ko twakata umuhanda ujya mu midugudu yacu tukajyana imigendano igenda mu ngo zacu nk'abaturage, sibyo? Noneho umudugudu abonye ko nta nyungu ari bubibonemo zerekeye n'iyo ruswa ye, yaravuze ngo padi ngo ntago waje gutanga ngo umuhanda ngo ibi ngo tuzayivugana n'abaturage banjye. Padi aragenda hanyuma kubyekeye n'uwo muriro nk'uko uyu mugabo bivuze ntacyo ndi burenzeho, ariko mudugudu yatwimyiterambere kuko ubu hano twakabaye dufite abafite ubushobozi dusudira cyangwa se tukanashinga za salo tukogosha. Ni iterambere ryubaka igihugu, sibyo? Ubu gushaka kujya kogoshesha umwana dukora urugendo rw'iminota 30 kuva hano ugera mu mujyi, wagira ugasanga hari nk'abantu benshi umwana atiyogosheje kandi dufite abanyeshuri. Ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarondo Kagabo Jean Paul agaruka kuri iki kibazo, akaba yavuze ko abaturage bemerewe aya mashanyarazi, yemeza ko biri muri gahunda y'imyaka 7 yo kwegereza ibikorwa remezo abaturage, abasaba kwihangana kuko mu gihe cya vuba ari bube yabagejejweho. Yego, cyangwa kimuriro w'amashanyarazi nacyo turakizi, ndetse no mudugudu ari ntamwe bari bateye bishyira hamwe kugira ngo barebe ko bakwishyura nk'uko azana amafaranga mu mashanyarazi, ariko ubushobozi bwabo bakeya. Ariko turi gukora ubuvugizi kugira ngo no mu minsi ishize twavuganye n'akarere kugira ngo babahamurire amashanyarazi. Hari icyizere rero cyane ko bari bagigarukiye hafi, hari icyizere ko ubushobozi bugenda buboneka. N'ikindi kandi muri gahunda ya leta y'imyaka 7 gahunda ya perezida wa repubulika y'imyaka 7/2024 ko abaturage bose bazaba amashanyarazi, dufite icyizere rwose ko umwaka utaha bashobora kuzaba babonye amashanyarazi nabo. Navuga rwose ko bashonje bahishiwe ko n'abari muri gahunda ya leta ko bazagezwaho amashanyarazi.
Iki kibazo cyo kutagira umuriro w'amashanyarazi kuri abaturage batuye mu mudugudu wa Businndu ho mu kagari ka Cyabajwa bikomeje kubadindiza muri imwe mu bikorwa by'iterambere bifatiye mu kutagira umuriro w'amashanyarazi. Ibi bikajyana n'ikibazo cy'umuyobozi w'umudugudu ubaha serivisi zitaboneye. Furi Jansse Mubashankwaya mu kagari ka Cyabajwa mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza. Na Jacques Tuyishime. N'abaturage b'umurenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangikijwe no kuba bari kwirukanwa mu mazu barakodeshejwe n'ubuyobozi nyuma yaho bahuye n'ibiza byibasiye aka karere bigahitana ubuzima bwa mwe mu baturage abandi bagasiga uheruheru n'ibi biza. Ikibazo ni icyo kudusohora mu mazu yanyirukanye biteruka amezi ganje garangiye yahereye ejo ari kumbyera ngo nimuvire mu nzu ngo niba tutavuye tutabahaye amafaranga nitubavire mu mazu ngo gakenewe na benshi. Ubu ndaba ndafite amafaranga yo kumuha batarangamba ayo mafaranga nibura ngo bamvashe nibura mbona uko ndyama ntabwo ntabisho ndya ubwo ibyo tubabwira mabidutumikira. Bakomeza bavuga ko ngo nyuma yo birukanwa muri aya mazu ngo batangiye gusembera ndi kubungera guca ubwo icumbi naribuze ngo nanukurara hanze ubu turi kuzerera kumutavuduha umuriro mutwere ku buryo twabaho ndi turakomeza kuzerera nyine se nobu nindara hanze ndaba nishimye birakurikira ejo ninogera kurara hanze n'abana banjye dore ngabo bari kubunga hano none ubu ndaba nishimye imbwa nizibarira hanze ubwo niho ndavuga ngo ni sawa. Nanone bakomeza bavuga ko ngo iki kibazo bakigejeje ku bayobozi babegereye ngo aho kubumva bakabasiragiza. Iyo tugeze mu bayobozi batubwira ngo tugende bari kubyigaho tugaheruka icyo gihe gusa. Nanone bakomeza bavuga ko ngo bari mu gihirahiro dore mu gihirahiro gihagije ariko kiremereye ubu umuntu ari kurira mu myotsi ngo abakame kandi perezida nyakubahwa yari agezegeze hano ngo kwitere asanga bimeze ukundi atunezeza ko tuhumura none ubuhumure kuba batabutugezaho bavuze ko bagomba kutwubakira bo rero dutegereje izo nzu na n'ubu bavuze ngo tugende zuzuye twagenda none ndiziruzura n'amafaranga y'ikode turi kubona bari kutwirukana yuko gabuze ahubwo ubuyobozi niba buri gukora va niba niri izo nzu zanarabonetse ntibagere badukore mu mazu g'abandi tugende. Bakomeza basema inzego z'ubuyobozi ko zabafasha kubona amafaranga yo kwishyura icumbi bari bacumbitsemo ngo mu gihe bagitegereje ko leta yabashikiza amazu ngo yabasezeranyije ko iri kububakira. Turasaba ngo bagire bwangu bagire icyo badufashaho kandi leta ni umubyeyi ntituyishingike ibi ariko ningerageze irebe icyo yadufashirizaho cyatuma duhumeka duhumura ngo dukore ubuvugizi murabukunda tunakomeje kuba mu kode niguzura muzaza munadukuremo tugende rwose ariko tutaraye hanze kimwe ngibisimba ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nyansengimana Monique umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyundo yadusubije muri aya magambo agira ati ubabwire baturere tubafashe ko ntabwo tubyakumvikana ukuntu bamusohora mu nzu igihe kitararangira kandi iyo cyaba cyarangiye uwo muntu nabwo agomba kwihangana agategereza ko ahabwa andi mafaranga kandi nubwo amafaranga yabatinze buri ntabwo umuntu muhuta azatuzi ko abonamo na preyave ariko gahunda irahari yo kongera kubakondeshereza kandi ni ukuvuga ngo nubwo iminsi iri kurangira ntabwo yarangira neza dukurikije uburyo tubwenda tubiganiraho ntabwo birenze iki cyumweru batarakondesherezwa. Icyifuzo cy'abaturage ngo ni uko bafashwa kubona aho bakinga umusaya. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Tumushimire Jacques Tuyishime. Amakuru tukomereze aho umugabo witwa Denis Kazungu yataye muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akekwaho kwica abataramenyekana umubare akabashyingura mu nzu yakodeshaga. Iyi nzu ikaba iherereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Busanza. Inkuru irambuye na Ndahiro Valensi Papi. Nyamara amayira aharagoye ndakurahije aranuka cyane iki ni icyongo rero acukuye akajya bajugunyamo ahagana ku isaha moya n'iminota 45 za mu gitondo ndi mu kagari ka Busanza ni mu murenge wa Kanombe ho mu karere ka Kicukiro. Aha turi niho kwa Kazungu Denis wamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Aha duhagaze hari icyuka cyinshi cyane kinuka aranuka cyane aranuka cyane iki ni icyongo rero acukuye akajya bajugunyamo bamwe bahacukura mugeze muhagerera
Oya, nta muturage bemera guhagera. Namwe urugamira mugeze muri kigitondo? Nuko twagiye twareberaga kure inyuma. Bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu bavuga ko uyu musore Kazungu Dennis yaramaze igihe kingana n'imyaka ibiri atuye muri aka gace, ngo ariko intandaro zo kugira ngo ajyanwe mu rwego rw'ubugenzacyaha RIB ari uko yaramaze igihe kingana n'amezi icyenda ashwana na nyiri iyi nzu ngo yaranze kumwishyura. Rero Kazungu bavuga ko yageze hano muri COVID gitangira. Ubwo rero nta waruzi akazi Kazungu akora. Gusa icyari kizwiho ni uko ngo yajyaga agira gutya agahamagaza moto bakabonizanya umukobwa hano nyine bakagira ngo ni bimwe nyine by'abasore kuko nta mugore yagira guzwi. Ubwo rero bakajyama. Haje kubaho nyine ko bamutangira amakuru ko atishyura inzu. Ubwo rero bakaza we agashaka kuyibamo ku gitugu gusa atishyura nyir'inzu. Ubwo rero ubuyobozi buba ngombwa ko bamufata ngo yatanga ifunguzo. Ubwo rero bamujyanaga bakamugarura, hari uko twumvaga ngo abaturage ngo bumvaga hano umuntu ataka yataka bakavuga ko ari indaya, bakumva rero ko indaya nyine yaje mu kazi wenda n'ibinatatse mu mwanya uri butahe ntawamenyaga uko bimeze. Inzego z'umutekano zaraje ariko zazaga zikurikirana icyo kibazo cya nyir'inzu. Nta wabagazi rero ko harimo hari ibindi bintu yahakoreraga. Nta muturage muri aka gace wajyaga musura? Nta muntu winjiraga hano ngo yajyaga azana indaya izinjiyemo ngo akazisaka akazibwira ngo kanda akanyenyeri ayo ufite uyazane, nuko ngo akabatera ubwoba nyine bakayatanga. Noneho bamara kuyatanga ubwo uwinjiye ngo nahasohoke nyine bakabura irengero. Nuko arangije aho byamenyekaniye nyir'inzu niwe wabanjije kurega yuko ngo yanze kumwishyura ngo amezi icumi. Nuko aho bamusohoreye ubuyobozi buje ngo akajya yanga gutanga imfunguzo. Noneho yanze gutanga imfunguzo nibwo yitanguranywe ngo avuga ko yishe abantu batandatu. Kazungu na muri umusore bogari wigendera, umusore w'inzobe cyane, wambaraga neza cyane, ariko ntabwo yanze akazi akora. We ntabwo yabarigeza gutongoza? Oya, namubonaga kuko nyine muri iyi minsi abana bari bamaze kumumenya bato cyane, bamubona bakirukanwa kugira ngo Kazungu ngo wice abakobwa akanabarongora. Ubwo ngubwo nyine natwe muri iyi minsi twe dusigaye tumubona tukirukanka ngo atazatwica natwe. Oya, twebwe ubwo twari tumufitiye ejo bundi yazanaga indaya, ubwo yagaragaraga nyine atangira kumenyekana yarabazanaga, ubwo polisi zikaza ari abaturage bakaza tugahura twaza kureba, ubwo nyine yarazwiyo yuko azana indaya akazambura ibyo zifite byose, ntabwo twe tuzi ko yica abantu. Biravugwa ko Kazungu yabanje kubana na murumuna we baje gutandukana bate? Nanjye bakizi n'ahameruka barabanaga ari abasore batatu, ariko byageze Kazungu munaba wenyine. Ubundi ukuntu yakoraga ntiwamenyaga ibintu akora, unaga ari mu manda ari umusonga rero waho ukabona yemereye neza utazi ikintu akora. Ubwo rero naje nimugoroba ngeze hano nsanga hano hari akagozi hariya na hano, baravuga ati Kazungu yishe abantu. Yakora mbona RIB iramuzanye nsanga hano arimo arakuramo abantu yishe. Nyir'inzu we yaraje ngo yanze kwishyura nyir'inzu nyine. Nyir'inzu akajya amurega ati uyu mugabo yanze kwishyura, yanga kwishyura inzu. Noneho ahantu yaje kumenyekana ni ukuntu ngo nyir'inzu yagiye kumurega nyine, ngo amaze kumurega ngo arijyana ngo ajya kuri RIB, ngo agiye kugenda nyine ngo ategereje nyir'inzu ngo azamuvire mu nzu. Noneho uwo mugabo nyine nibwo yaje kumenyekana ko yari umwicanyi. Makuru wa Kazungu aduteye ubwoba, urumva dufite ubwoba bwinshi cyane twahahamutse. Aho umuntu aza mu mudugudu akica umuntu wa mbere, akica umuntu wa kabiri, kugera ku bantu 12. Iyo nkuru ni inkuru yatumye abaturage ducika ururondogoro pe, twagize ubwoba bwinshi cyane. Abaturage bavuga ko hari hashize iminsi bumva umunuko, ngo ariko bagakeka ko ari imyanda cyangwa se imbeba zaba zarapfiriye muri aka gace. Barazamutse biratunukira twajyana imbeba zapfuye.
Arabaje kingana cyanuka hari icyo cyuka cyo. Yanutse kwa kabiri. Umuyobozi nshingwa bikorwa kare ka Kicukiro bwana Mutsinzi Antoine yashimangira ibyaya makuru nubwo nta mibare ashimangira yabamaze gukurwa mu cyobo kazungu yatagama yabaga amaze kwica. Nibyo koko byamufashe. Twana bimenye nawe yavugaga ariko ntabwo turamenya neza ngo ni bangahe. Turacyakurikirana kuko igihe kigira turagenda tumenya amakuru tunatangaza imibare ariko yagiye akoresha amazina atandukanye icyo twamaze kumenya ku buryo usanga kugira ngo kazungu umenye amazina ye ni Kazungu Denis ariko amazina yagiye akoresha amazina atandukanye ngo tujyemo gukurikirana kugira ngo tumenye amakuru nyayo. Aya makuru mwaje kuyamenya mute? Nabyo byatewe n'uko hari ahantu yabaga mu nzu yanga kuvamo. Aho rero niho twamenye noneho turangije kugira ni nawe wabyivugiye ko hari abantu ashobora kuba yiyishe hanyuma inzego zirakurikirana ni naho ariko nabyo yabivuze ari mu nzego z'ubutabera kubera ko yari yanze kuva mu nzu yari arimo. Kuba urwego rw'ubugenzacyaha rwamaze gutangaza ko uyu Kazungu Denis yamaze gutabwa muri yombi abaturage nabo bavuga ko hari undi mugore bikekwa ko yakoranaga n'uyu Kazungu nawe wamaze gutabwa muri yombi. Ku ruhande rw'abaturage basaba ko uyu Kazungu Denis aramutse hamwe n'ibi byaha ngo nawe yakagomba gukanirwa urumukwiye ndetse ntibatinya no kuvuga ko yakagombye gukurwa muri rubanda. Turumva bamwica bakamukura mu baturage kuko nta kintu amaze nta kintu bamariye rwose niwo gutuma abantu bapfa igihugu cyahombye abaturage turahomba abaturage rwose pe yabishe yarabishe yarabamaze rwose bamwica nayo akava kuri iyi si. Biteye isoni n'agahinda aho umuturage ashobora kwica abantu bangana gutya amakuru nabwo kumenyekana bikaba ikibazo cy'ingutu ariyo mpamvu basaba ko byibura buri muturage yakagombye kuzajya atanga amakuru umunsi ku wundi mu rwego rwo guhashya ubugome nk'ubu. BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe nge ndi Ndahiro Valens Papi. Amakuru arimo kuvugwa mu mahanga tuhereye mu gihugu cya Sudani aho muri iki gihugu imirwano ikomeje ikaba yaraguyemo abantu basaga 20 mu minsi ine ishize ahanini aba bakaba bari abasivile. Amasasu araraswa n'igisirikare cya Sudani n'abarwanyi bo mu mutwe wa Force de Soutien Rapide FSR yahitanye abasivile ku munsi wo ku cyumweru tariki ya gatatu Nzeri mu mujyi wa Khartoum mu gihe ku munsi wabanje hari hapfuye abandi 20 barimo n'abana 2 baguye mu bitero byagabwe n'indege nk'uko byemejwe n'umuganga n'abaharanira uburenganzira bwa muntu muri iki gihugu. Umuganga waganiriye n'ibintaramakuru by'Abafaransa yagize ati abasivili 5 barapfuye ibisasu bya roketi byagwaga ku nzu zabo i Omdurman agace k'icyaro gaherereye mu majyaruguru y'irengerazuba bwa Khartoum. Komite yiswe iyo kwirwanaho mu gace ka Kalakla i Khartoum kari kabaya yari yabanje gutangaza ko imibare y'abasivili baguye mu bitero by'indege ku muso kwa gatatu cya kabiri Nzeri yazamutse ikava kuri 11 ikagera kuri 20 aho imirambo yabo imwe iri mu buruhukiro bw'ibitaro bicye yabisigaye bikora muri Khartoum mu gihe hari n'indi mirambo myinshi yari yangiritse cyane kubera ibyo bisasu itashoboye kujyanwa mu buruhukiro. Intambara muri Sudani yatangiye tariki 15 Mata uyu mwaka hagati y'igisirikare cya leta kiyobowe na General Abdel Fattah al-Burhan n'abarwanyi b'umutwe wa FSR uyobowe na General Mohamed Hamdan Dagalo. Kuva iyo ntambara itangira imaze guhitana ubuzima bw'abantu basaga 5,000 nk'uko byatangajwe n'umuryango utari wa leta witwa Armed Conflict Location and Event Data Project mu gihe abagera kuri 2,800,000 bahunze bakava mu byabo nk'uko byatangajwe n'umuryango w'abibumbye.
dukomereze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umujyanama mu by'umutekano muri Presidensi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Jake Sullivan yatangaje ko Koreya ya Ruguru niramuka igurishije intwaro ku Burusiya buri mu ntambara muri Ukraine zabyirengera inyuma yaho Amerika igaragaje ko Koreya ya Ruguru iri mu biganiro bigamije imikoranire mu byo guhererekanya intwaro Jake Sullivan yavuze ko Amerika igiye gusaba iki gihugu cy'ugihugu cyakwirinda gucuruza intwaro n'Uburusiya ibi byatangajwe nyuma yaho ndi muyobozi mu biro bya Perezida wa Amerika ku munsi wo kwa mbere yatangaje ko Perezida wa Koreya ya Ruguru Kim Jong-un ateganya kugirana ibiganiro na mugenzi we w'Uburusiya Vladimir Putin ntacyo Uburusiya buratangaza ku byavuzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika birebana n'ibyo abayobozi bombi bashobora kuganiraho ibimenyetso by'umubano mwiza hagati y'Uburusiya na Koreya ya Ruguru byatangiye kugaragara mu minsi ishize Minisitiri w'Ingabo w'Uburusiya Sergei Shoigu yasuye iki gihugu ndetse ahura na Kim muri Nyakanga uyu mwaka umukozi mu biro by'umukuru by'umuvugizi wa Amerika Vedant Patel yavuze ko Uburusiya bwagiye kuri Koreya ya Ruguru kubera ibihano byafatiwe byo kugura intwaro nyuma yo gutera igihugu cya Ukraine umwaka ushize Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashinje Koreya ya Ruguru kohereza intwaro ziremereye mu Burusiya nubwo ibyo byahakanywe n'ibihugu byavugwaga muri iyo mikoranire iyo nabyutse meze neza nta kindi kibazo kiba gihari ko ntarwaye se ntarwaye kandi nta n'umuntu undi mideni none ntawe ugufite ideni nta muntu urindimo nanjye nta n'undi rimwe ariko yavuga ngo umugabo n'urya amadeni ariko narishyuye ntabwo urafata irindi sinongera kugira ibibazo by'amadeni kandi igihe niyo ngujije ndaguha nguha make kugira ngo ugurize bizaba ibibazo umuha make ku buryo niyo yaherana utagira ikibazo yego ariko izaba turasa nazo wampaye ndaziguha mu kanya bivugiye ahangaha kuko wayemeye ejo bari kubyina sinabikwishyuza inyuma ya kamera ngaho tubwire bimeze bite rero aho ngaho mu makuru ya siporo yego mu makuru ya siporo turahera mu ishyirahamwe ry'umukino wa basketball mu rwanda uno munsi baraza kuba bakina umukino wa playoff bet power playoff n'imikino iri buze kubera muri BK arena abakobwa baraza gukina ku isaha y'isaa moya aho ikipe ya APR Women Basketball Club iraza gukina umukino wa mbere n'ikipe ya Leg Women Basketball Club mu mikino irindwi bagomba kuzakina ngo guhatanamo imikino ine izatsinda ine ya mbere izahita itwara igikombe ikipe ya APR Basketball Club ndetse n'ikipe ya Reg Basketball Club zimaze zijye gukina umukino wa gatatu n'umunsi ku isaha y'isaa tatu ikipe ya APR yatsinze imikino ibiri mu gihe ikipe ya Reg itarakoramo bivuze ko ikipe ya APR ibura imikino yindi ibiri kugira ngo izitwara igikombe mu mikino irindwi bagomba gukina uzatanga indi ine rero azahita atwara igikombe cya Rwanda Basketball League 2023 hanyuma muri volleyball naho ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagabo iherereye mu gihugu cya Misiri irimo irakina imikino y'igikombe cya Afurika cya volleyball aho rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda irimo iragenda yitwara neza nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Maroc yaje guhita yitwara neza itsinda ikipe ya Gambia ku munsi w'ejo 7-1 mu gihe rero uno munsi yaje gutsinda ikipe ya Senegal amaseti n'ubundi 3 ku busa ikipe rero ku munsi w'ejo itsinda Gambia yatsinze seti ya mbere 25-17 seti ya kabiri 25-18 mu gihe rero seti ya gatatu yaje kuyitsinda 26-28 hanyuma rero uyu munsi ikipe y'igihugu ya Senegal yaje gutsindwa n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu kanya rwose nibwo umukino urangiye seti ya mbere 25-25-21 seti ya kabiri 25-25-16 mu gihe seti ya gatatu yatsinze 26-17 ubwo ngo ni muri volleyball ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ubwo ni muri football irimo iritegura umukino utagize icyo uvuze mu itsinda R mu gushaka itike y'igikombe cya Afurika aho izakina n'ikipe y'igihugu ya Senegal ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 ikipe y'igihugu rero Amavubi iyo yakoraga imyitozo ku munsi w'ejo ikirane irimo irakora imyitozo kuri Kigali Pele Stadium ari ku mukino bazakina na Senegal bazawukinira mu karere ka Huye hanyuma rero ibigezweho mu kipe y'igihugu Amavubi ni uko Mutsinzi Ange ku munsi w'ejo yakoze imyitozo na Byiringiro Lag ndetse n'umukinnyi waje uno munsi kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda akaba ari Bizimana Jihad na akaba amaze gusesekara mu kipe y'igihugu y'u Rwanda akaba ari kumwe n'abakinnyi bose mu mukino rero bazakinamo badafite Manzi Thierry ndetse na Boneri kubera ibibazo by'amaprime bari baratse
bakaba batarayihawe mu gihugu cy'u Burundi nyuma yuko ikipe y'igihugu y'u Burundi iri kwitegura umukino n'ikipe y'igihugu ya Cameroon mu rwego rwo gushaka itike y'igikombe cy'Afurika. Ikipe y'igihugu shampiyona y'u Burundi rero yahise ikomeza kubera ko nta mukinnyi n'umwe ukina imbere mu gihugu bigeze bahamagara mu ikipe y'igihugu y'u Burundi. Uyu munsi rero ikipe ya Aigle Noir iraza gukina n'ikipe ya Flambeau du Centre. Indi mikino izaba ku itariki 9 ndetse n'itariki 10 z'ukwezi kwa 9 mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikipe y'igihugu y'Ubwongereza irimo itegura gukina umukino wo gushaka itike y'igikombe cy'Uburayi yakinaga n'ikipe y'igihugu ya itegura gukina n'ikipe y'igihugu ya Ukraine. Bahise baha igihembo umukinnyi witwaye neza mu mwaka 2022-2023 ikipe y'igihugu y'Ubwongereza, akaba ari Bukayo Saka ruhatanye na Harry Kane kapiteni w'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ndetse na Jude Bellingham. Iki gikombe rahawe akaba ari igikombe ahawe bwa kabiri kubera ko mu mwaka 2021-2022 iki gikombe bari bagihaye Bukayo Saka. Bukayo Saka rero ibyo wamenya nuko mu gikombe cy'isi aribwo yitwaye neza bwageraga muri 1/4 yatsindaga igitego Finland ndetse akaba arimo aragira uruhare mu kugira ngo ikipe y'igihugu y'Ubwongereza yerekeze mu mikino y'igikombe cy'Uburayi. Hanyuma mu gikombe cy'isi naho bari gukina ngo ni igikombe cy'isi cya basketball, ku munsi w'ejo barakinaga ikipe y'igihugu ya Serbia nuko nababwiraga yakomeje itsinda ikipe y'igihugu ya Lithuania. Hanyuma rero USA yakinaga ku isaha y'isaha 8:45 ku munsi w'ejo yatsinze ikipe y'igihugu baterana amanota 100-63. Izi ngizi akaba ari ikipe ebyiri zimaze kugera ku mukino wa kimwe cya kabiri. Hanyuma ikipe yari itegerejwe n'indi ni ikipe y'igihugu y'Abadage itsinze ikipe y'igihugu ya Latvia bigoranye amanota 81-79. Mu gihe Slovenia yaraza gukina n'ikipe y'igihugu ya Canada ku isaha y'isaha 8:30. Mu kanya rwose nibwo aribuze kuba bakina kugira ngo baze kureba indi kipe imwe iraza gusanga ama ekipe 3 nababwiye arimo Ubudage, arimo ikipe y'igihugu ya USA ndetse n'ikipe y'igihugu ya Serbia bazaba bakina 1/2. Ane makuru y'imikino nari ngufitiye andi mu kanya ni ku isaha y'isaha 7:15 mu kiganiro Sports Zone. Reka rero ngushimire Serge Kayitare Kinshama cyiza siporo. Aya rero ni makuru atugejeje ku musozo w'amakuru twabateguriye. Shimira mwese twabanye kuva aya makuru atangiye kugera ageze ku musozo. Nari kumwe nanjye Latifa Banege, ndi kumwe na Joseph Niyonzima. Mugire ibihe byiza.